Izina Damascene ni izina rihabwa abana b'abahungu aho risobanura utuye Damascus. Aka ngaka kakaba ari agace kavuzwe cyane muri Bibiliya ndetse no muri Korani. Kano gace kakaba gafatwa nk'aho ari wo murwa mukuru ukuze cyane w'igihugu icyo ari cyo cyose ku isi, ahari ako mu gihugu cya Syria. Damascene ni umuntu ukunda abantu cyane, akaba ari umusore w'umunyamahirwe mu buzima bwe kandi uhora yishimye. Biragoye ko uzabona Damascene yarakaye. Ni umuntu ucisha make ariko kandi akanagira igitsure bibaye ngombwa, akaba akunda kwisanzura kandi rimwe na rimwe akavuga make cyane. Akunda ibintu byo gusetsa, ntabwo ashobora kuba atabikora yaba yumva hari ikibura. Kubw'iyo mpamvu rero usanga ari umuntu ukunda kwigana ibyo abandi bantu bakora, ugasanga akunda kwigana nk'imvugo y'umuntu runaka, ugasanga cyangwa se akunda gukinisha abana batoya, akishimira abantu bakubagana cyangwa se bavuga amagambo asekeje. Ibiganiro bijyanye n'urwenya usanga nabyo rwose Damascene abikurikiza. Uyu ni umusore ushyira mu gaciro kandi uzi kureba kure, mbere yo kugira icyo akora arabanza akiga kuri buri kintu cyose. Damascene ni umusore nanone ugaragaza amarangamutima ye cyane. Ikintu cyose cyoroheje gishobora kumukomeretsa cyangwa se kikamushimisha mu buryo burenze urugero. Arihangana kandi izina rye rinamwongerera icyizere cyo gukora cyane akagira icyo ageza ku bandi. Ntabwo atekereza yuko gutsinda cyangwa se kugera ku ntsinzi ari ibintu aba agomba kwicarana no kwishimira wenyine. Damascene ni umuntu ukunda gukora ibintu bye wenyine, akifatira imyanzuro ndetse akifatiraho urugero, akireberaho mu byo yagiye yica cyangwa se akabikiza kugira ngo abashe gufata imyanzuro y'ahazaza mu buzima bwe. Iyo ikintu kimubayeho ari kibi, Damascene agerageza kugifata nk'isomo kugira ngo kizamwigishe ibizakurikira mu buzima bwe. Akunda abantu bamukunda, abamwanga ntabwo ajya bitaho, yumva ari we bafite ikibazo. Mu buzima bw'urukundo, uyu musore aba ashaka umukobwa uganira, uzi kuvugisha ukuri, agakunda abakobwa b'abanyabwenge, ariko kandi imbere ya byose agakunda abakobwa bagira impuhwe. Iyo ibyo ngibyo byose byuzuye, usanga ko urukundo rwaba ari rwiza cyane. Damascene iyo utamuciye inyuma cyangwa se utamubabaje, abatekereza yuko kubigukorera byaba ari nko kukwica, akaba ariyo mpamvu akora uko ashoboye kose kugira ngo umukunzi we atazigera na rimwe ababara mu rukundo. Niyo yabikoze usanga azi gusaba imbabazi no kwicisha bugufi, kandi umutima we ukamucira urubanza. Imirimo itandukanye aba yakora harimo ibijyanye n'ikoranabuhanga, akaba yahanga udushya kandi akaba azi gucukumbura, agakunda ibintu bikozwe neza. Imirimo y'ingufu nayo usanga yayikora kubera ko ari umusore ukunda no gukoresha umubiri we cyane.